Gufata umukobwa ukamurigata mu maguru. Chakwa kora sport. Zero sport kuvuga. Gusoma umukobwa kumurigata. Oya ndavuga sport ukajya muri gym. Eh. Zero sport kuvuga rero. Izo ndi kuvuga. Uratuma ngaruka kuri video nabonye n'uyu muntu wawe nawe DJ Brian. Yagoponda ati yakoze ikintu twe tutigeze dutekereza ko twakora kwera ko twebwe twari dusakuza. Mu gusakuza kwacu waza sakuza kuturusha. Wewe muyoboke amagambo bavuze ngo ashaka kugiva mu showbiz twakwishima tukubaye turumuka mukagenda. Ngenda bivuze. Muyoboke wowe izi ni imbuto z'ibyo mwabibye. Mureka abantu baze bayidobange nyine. Uske tunago amunigeje mu ndara mu gitaramo cy'aba Jepoli. Nako cyabonetse cy'aba Rodman. Burudoge nago amuteka umunigo. Uri kunyishuza n'abari abantu ngewe nagwe kugizo mu kinanga. Gusa kugukaraba amaraso. Mujye muzana imikino mujyana handi hantu nge nabwiye ngo mbere kumenyera mafite tunuru visa yanjye nzabanza nkwereka ukuntu abantu bashitana Sirekana ngire mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda na kumateri cyangwa se ibitekerezo mu tugezeho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu natwe tubabwira ngo mukomeze mu bandi natwe mukomeze mu duteringa mu bitugu kugira ngo twubake umuryango twubake icyo nakwita ngo ni ubumwe muri twebwe aho yango tujye turangwa n'amatiko ubwo tujye twubaka umuryango ubwo tunawushikamine cyangwa se umuryango tunawushitereho wubakike koko ejo uzavuge ngo nagufashije iki uzavuge ko wamfashije iki ibyo byo dukeneye nibyo dushaka kugira ngo twubake umwe twubake isosiyete nyarwanda nziza ifite byinshi yagejejeho cyangwa se yitwigejejeho umunsi turi kumwe na producer Makimo bukavukira Nyamirambo amaze iminsi yaraburiwe irengero none yagarutse yes ngenda cyari yakavukira Nyamirambo producer Mike Mob n'uje uvuga izina rya ngira uvuga witonze reko muhire abantu benshi bankumbuye commentaire za kuki gisoba commentaire za man kavukire wacu yari ye kavukire wacu kavukire nigarukiye uvuye bishanga nawe uvuye guhinga ibirayi ko byabuze ntago nahinga ibishanga abahungu baranze kugira ngo bashaka abakobwa kare mu ari tere intoki eh ase vuye he wala ngiye byishimo twabaye kayobe ngiye byishimo mfite birarenze birarenze ndashaka kugira ngo ngiyewe nchimira umuntu bitaye go pondati sinsuramo ibintu ndamushimira go pondati kandi ibindi kuvuga ndamushimiye byanyabyo bimvuyemo yakoze ikise kandi yago pondati yakoze ikintu twe tutigeze dutekereza ko twakora kwera ko twebwe twari dusakuza mu gusakuza kwacu waza sakuza kuturusha we none no kugira ngo ubyemere neza amakuru utanga ntaga utwagiye kirekire ariko ndashaka kugira ngo mwese abantu mukurikirana ama entertainment mukora subscribe mutibagiwe n'izi entertainment kugira ngo dukomeze tubane mu bya bigano byanjye ako kutaje impiningira mana uzabivaze jato we jato reka twigendere reka twigendere yego abantu mwese muzi minsi bari kubona ibi bintu byabaye hanga Ejo muri twagiye kumva twumva umuntu biteye go pondati ikije ku izina bita ngufata ku mavuta uyu ngo nari mu rwagiye kirekire kuri ngiye numvaga ari nk'ikibyimba ndwaye aragituritsa yitsa ku ijambo ngo umukobwa n'abakobwa kiri iki bavuga ngo bapenangeje urumva cyase ngo bamenaguranye urumva uvuga ko yabateyanga kubatama ibiceri byabo baraguruka iyo nkuru arimvisha cyane ngo yimvishe muhi ntumvishe yagabigarukaho abo bakobwa ngiye nkunda yize kuko anga uri kuvuga nahantu mukabari kanganya mirambo kare kabe karazwa anga nange nkunda yize kuko bitafata ku mavuta yarabacengeye kugira ngo abe bicere byaba ariko tari kumana ikintu tugiye guhera mu kazi abantu bagenda bakuranga ku muhanda ugasanga kwa kwiyebo kwa kurarangiye ugasanga showbiz abantu bari injira meze nk'abasazi muhire
Jye bagita kavukira nyemera muri ushaka kubyumve neza. Subiza inyuma. Subiza inyuma nakubwiye ngo ngiye mbere kuzunyirukankaho. Ntanda ngiye nkiye ngiye yawe. Wazunsambira ngo ngiye nkwemere. Uzufite ubugambo meze kisi nakwemerera. Stop. Guma aho ngaho. Ibyo ntago bishoboka. Wabonye video y'umukobwa bita Aline? Namubonye. Uyu mukobwa umuziki. Umukobwa munzi akora ibyanye n'itangazamakuru. Cece kageza aho ngaho. Bisha kwirukanka. Uyu mukobwa yakora akazi kajyanye n'itangazamakuru. Mu mwaka wa 2015 kugeza 2018 2017 2018 uri. Kiragi ibinyamakuru bakoraga bari abantu ntago byabishyuraga. Sinaje nkabivuga nga. Kubita n'ukuntu bakoraga bigaragaza kwabona nyine yajambe n'utwina tubarangaje ukuntu. Uyu mukobwa wabonyanga video yasohotse angaha ari kumwe n'ikigabo cy'ikizungu urumva amakuru namaze gukurura nuko iriya video yifatiye mu Bwongereza kandi ayifashe ayishaka uyu mukobwa mutamuzi neza wakoze video ari hanze yambaye ubusa ari kwerekana ibipipi bye hanze abantu bose bakabibonye uyu bamwita Alice nako Aline uyu nguye ko yanafata ku mavuta urumva abwira kuri flash ako kuri flash no contact na niba cy'icya televiziyo iyi ngi contact akari ari yanuze uyu nguye bitagufata ku mavuta yakoze ari n'umusecurity urumva abantu mutari kumva neza ishobe zikuntu imeze ndashaka kugira ngo mbanze subize umuntu utamuyoboke we muyoboke amagambo avuze ngo ashaka kugiva mu showbize twakwishima tukubonye turumuka mukagenda nge ndabivuze muyoboke wowe izi ni imbuto z'ibyo mwabibye mureke abantu baze bayidobange nyine uyu ari n'uri kubona hanga wakoze video ari hanze akayoreza nawe kugira ngo abantu barebye ko nawe barebye neza na video niwe yifashe so wibonye biragaragara ko kandi ari kodi yakongeraga kandi ari kodi anayisoza n'ubundi yego iyo bamwita ngo the boss chick urumva ku Instagram abantu bose uri kwamwita uyu mukobwa ikintu utazi ni kimwe nuko akazi kose yakoze buriya ngo nta nubwo yishyurwaga kwa kugira ngo atwike yakoreraga ubuntu se n'ubuntu kuko mwe ku mwayibonaga kera gihe wabonaga yuko akimara kureka itangazamakuru depression yaramunyase abona bwa bintu byose ubustari yahuraga n'abantu bamugura amayoga bagura amakoko ntago bigishoboka yemera kugira ngo depression munyate ajye gushakisha umugati nta mwana afite cyangwa aramufite hasi hari umwana afite nta mwana nzi yarafite wiki nta mwana nzi yarafite nta makuru ufite ibyo ni bashaka kugira ngo azende nawe nzaza mbakwereke ngibyo biri kuzana ngo nta mwana afite yaraba ese ka turekuvuge ngo ibyo mana uvuga ngo nta mwana afite ngiye mbizi ko abantu bafite abana muri showbiz aho barabatsinze ngindi kavukire mana ibyo byashoboka byo urakoze cyane uyu mukobwa wakoze video yemeza kuriya kuntu bigaragara yuko bari muri competition y'abaselebriti bitewe n'uko bazi kubona yuko uwishyize hanze akagaragaza ubwandu burebwe cyane ibintu biba viral bagasohoka bakajya hanze bakajya kubareba urumva none agiye kuba umuntu bita DJ Pius urumva ari kunenga kandi hari udukoryo tugenda tuvugwa sinshaka kujya muri deep ibyo bintu kubera ko ngenda atinya mu byemere none naratinya bitewe n'uko ngewe ntago ndiyago ngo nanjye nambuke igihugu njye hanze njye kwivugirayo kuko ubivugira inanga mu Rwanda se barajya guhinga ibishyimbo cyangwa ibyo ibigori oya magre ura mukobwa nyuma yo kuva kuri TV 10 urumva nako ajya kuri contact ava kuri contact byarangiye urumva depression munyase arazamuka urumva ajya sa yuganda tayikoreka amafoto ari kumwe n'abakire bari kusangira hanze ukabona bari hanze baze ku East Africa bari ufite amafaranga wowe kuri kwibaza amafaranga avaga he kariyo tukubwira none byamaze kugaragara ko competition yamaze kuba nyinshi hazamo nabandi bantu ninde muri tabonye video ya Kate ngo Sasha ngo Sasha ni Sasha wati ariyo bagita Sasha Kate Sasha Kate uyu mukobwa mbabwira amakuru mutazi neza kuko mu mwaka wa 2012 2013 ngiye ni 2010 ngiye nandi muri showbiz nyarwanda muhire nane sibyo bintu okay bane sibyo bari mu muziki ndabyibuka cyagesha ugitora ugisyaga sha cece ka nkubwire muhire ibi bintu ngiye amakuru ngiye ndafite ubwino bwuzuye kubera ko ngiye kigiye nabaga ari kwirukanka mu mihanda turi kora ko twabona ibice cyakisha ubuzima yego kandi ibyo bintu byamaze no kuba mana ngiye ntago nyine kumwe n'ibi biniga by'ibigoryi urumva mana twitandukanyije na Sekibi nuko Imana itamfasha kujya nkumvisha amajwi yago arimo arashima bitewe nuko yamaze kubona yuko Sabe abasabu be barimo baragenda bagabanuka babahurutuza kandi bira bintu ni byiza niba wubakiye ku kibi nta kintu bizakumarira rya nk'ibintu yago yavuze ku muntu
urumva w'umubyinnyi wabyakoroshye byagushimishe nk'umunyamakuru ariko nawe yaje kwemera icyaha ese ntiyakoze video namusaba imbabazi nayibonye ariko biriya bintu bibwiye isomo riye kavukira ntago ndi nkoma mashya biriya bintu bitanga isomo rivuga ngo niba umuntu kuko akugiriye neza ajya usirikare neza yakugiriye yego ndashaka kujya twongere twitse kuri ijambo niba ndo ndabeshye neza cyasumva niba rwobeshye so niko bamaze kugira titi bamushyize kuba titi bamushyize hanze ikiganiro nesa namushuti wawe ke John bakoze ejo bundi wakivuze yikira live bakoze ibintu bavugaga ntago bizi bahagaragaje ukuri ariko no kwimbitse kabisa biriya bintu bigaragaza yuko showbiz mu Rwanda hangaha abamuyoboke ibigambo ari kwivugisha urumva bigira ingaruka iyo mujya imbere radio na televiziyo mukigaragaza mukigira abantu beza hari ibyagiye muri showbiz hangaha mwaranze kubikumira bitewe nuko muri bireba muri murarya iki gihe cyari cyo muragezemo murarya natwe reka rero tuzana abandi bana cyangwa abari bana barinjira muri showbiz bafite inyota n'ubugome reka babereke ibyo mwabahaye naravuze ngo ibintu mwageneye aba bana niko gatebo namwe bazabageneramo niko gatebo bazabageneramo uyu Sasha ntabwo ari umunyamata si umunyamata none se kankubaza abakobwa bose bajyaga mu video yiwe n'izi video za Knowless yajyagamo urumva mpite mbizi ibi bintu bose babyineraga mu video cyangwa se yabaga mu video y'abavixi na ba super sexy abakobwa bose ntabwo bagize ubuzima bwiza ntabwo bashatse bitewe nuko nawe utamenya kata ntagiye kuvuga ubu ngubwo kuko nagerageje kuvuga biriya bintu mushuti wawe yaranciyemo kabiri sindi uramuzi urumva nkimara kuvuga ibintu bya ziranzu z'imiziki ngo ke ngo ke na music ntago bashatse ifite imiryango ndabyemeye ntari ntago bari kuba blessing asa afite ngo amatungo ari kubaheza n'ibiki urumva mite nzamuka urumva ngera ku bandi bantu bose bari kumwe muri show bizara kiragi ibintu byamaze guhindura amasura bamara kubona yuko nta bushobozi bafite abantu bose bari kumwe ibaze kuri mukobwa urumva uyu bita Sasha yakundanye na DJ Toxic urabizi cyangwa ntago ubizi narabyumvisha ibyo bintu biravugwa ko bakundanye uriya mukobwa ntabwo yakundanye na Nizo Nizo kabose ibi birahari rwose no muri video ya za nuba ari amafoto ntabwo ari ke John na Kamaro bayafataga za ndirimbo zayo ngo nicyo cyemezo ngo nicyo ki amwana ariko yari mwiza oya wivuga ngo ni byiza wivuga ngo ni byiza amwana yari icyuki niyo muvuga ngo ubwiza muraburebe ako myaka yigara kashaje arashaje ntabwo uriya namugera na ashaje usangana na mushiki wawe ashabera pay attention sister wanjye ni icyuki mana nyine ese ashaje gutuvuye mu rovuze ngo arashaje ese uya kuvuga sister wanjye arashaje kuri umusazi ndabwira abantu b'abakecuru ibaza kuva mu kiragi kiragi hari mwaka wa 2015 ese reba nawe uriya muntu wagendera ko ndi amakundi gukuranza ku muhanda biri kuvuga yuko ubita Sasha Kate yarutaga ubita ngo Knowless kandi Knowless sinzi ntago ndareberanga muntu uzaba niko bivugwa rero bivuga ko ngo amuruta buriye noneho uri kuvuga ngo kwabonye na video kuriya cyakoze murarinkinga na biriya bintu birarenze ariko bari abantu ushobora kuba bakora siporo gufata umukobwa ukamurigata mu maguru ushobora kuba bakora siporo zene siporo kuvuga gusoma umukobwa kumurigata gusa oya ndavuga siporo ukajya muri jimu izo siporo kuvuga rero izo ndi kuvuga uratuma ngaruka kuri video nabonye n'uyu muntu wawe nawe DJ Brianne siporo oya nyine umuntu akajya muri jesi se bavuga ko cyeceka jimu nyine tumubonye nyine cyeceka bana bose cyeceka ntago niko ibyo bintu byawe wese ni udakora siporo wewe ni udakora siporo reba kuntu nawe umeze ndese ko rubona ko raga sauna narakubwiye se gukora raga sauna abane breeze ari kurabizi ngo sauna keza niyo mpamvu se gofita akabiri shaze gofita itoto ariko abane breeze neza man abane breeze akora kuna baye kinyange we banzura mama za abane breeze ndaje abane breeze niho twicaye kano kanya niho honyine bafite serivisi nziza kandi zijyanye no kugukoraho rikaga cyangwa se zijyanye no kuba baguha ibijyanye na sauna na steam ndetse na kamasaje keza n'abakobwa beza habaherereye i Nyamirambo ahitwa mu Nyakabanda aho ushobora no kubahamagara kuri nimero ya telefone ngendanwa mu gihe ugeze mu Nyakabanda kuri kafe Nyakabanda neza aho bazahita bagukwakirana iba ku nimero ya telefone yabo ngendanwa ni 0794 2690 86 twibutsa ko bagufitiye na promosiyo y'uko ushobora gutanga amafaranga angana n'ibihumbi 10 gusa ukaba wakorerwa sauna
na Steam kwezi kose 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 kandi mafaranga baguciye urakoze cyane yego komereza aho ngaho rugeze tugeze ku cyo siporo ku umuntu atagisaza cyase streamize gutyo ni siporo bajya bavuga yuko bayikoze neza udasaza siporo urumva yego buriya ntago wowe ubwawe imyaka yabo n'ukuntu umubiri wahinduka bihinduka mana niba akore plastic surgery ukigorora ntago bikunda nge nashaka kukubwira uyu gunuke kuri ribuze kumuhereza uyu ngusasha ikintu utaramenye ni kimwe nukwera kicije cy'abakobwa bose baririmbanye nta kintu bigeze bageraho mera ku wa mbere ejo nago ariko naje kavuga ikintu urumva uyu ngwita Sandra Mirage kandi uyu ngwita DJ Bob yari na DJ Bob na byanditse no muri group ndabyibutse avuga ikintu ngo yapfuye kandi ari mama witabye imana ngo iki byo no rubizi se ngo iki vuze ntaho nabikuye ikibazo cyane so se ndayivuze warankumiye ngo byagenze bite DJ Bob ibintu yakoze ntago bibaho hasutse igihe kivuga yuko Sandra Mirage ngo yitabye imana bamubeshyera bamubeshyera ako umuntu azahe igihuha n'umufiti wawe sha DJ Bob n'uzanye iyo nkuru ariko twe twaje gupresenta neza amazi kwinjira muri nsanga kijyana itapendo yarankati yarahurumbura nawe bamaze kumuturumbura kuri radio yakoragaho bango yasezeye sezera sezera twikomereze tugende tugere kuri uyu nguyu kwinica sindeza kujya ku miro yabo kuko murabazi uko kwinica ari ya ntagare mu France ubu semaze kwibaruka umwana ni bivugo bifite makuru njye mbifite makuru nana nabivuze ntago bivuga ibindi abise nazanga akavuga kirisu ginzabyanga muhere pay attention kubera ko papa we urumva isi umubyara nawe ari muri showbiz anga urabizi neza ko yari umuganga wareye urumva ariko n'uyu munsi ubanza ari we rero ntuzatume njye nkubwira yuko njye amakuru kumbwira mba ntari kuyumva neza kavukiye mba natohoje bro niba ndi kubeshya umenye ko njye urumva muzajya mu ntera mubi kumanda anga ndagira ngo njye mbabwire ko njye ndi gushimira ubitayago yakubisa hababaza ibintu twe twamaze kubona yuko bidafite igisobanuro tu kuko urabona showbiz hari ibintu bibamo utafata amashusho utafata amajwi udafite ukuntu bisobanura ari ibintu bagukora ukabona yuko nyine uhuye nabyo bigwa ku ijambo ite depresi y'abantu bateye abandi bantu nawe bivuga yuko nawe ngo ayifite uyu nguyu Sasha yamaze kuba depresi yamaze kumukindura urumva haza aho uyu nguyu bakunisha bose ni kimwe si jana simwe yabo bo barajye bigera hanze urumva Miss Jojo uyu ngo nagabanye muri generation zimwe kiragiye we nagaho yari mu vixin mu ndirimbo inde uyu nguyu Miss Jojo hamije yari mu vixin ndakubwira ngo uyu Sasha Kate ntago ari mu vixin mu ndirimbo za baraba yego yabagazirimo ariko akenshi yari inshuti cyane yego sino yavuga ko yanahure na nizo yego ubuse wagiye nkubwira bahe bahanze Miss Chanel se ntago ari hanze we nagwe ashatse kuzuma yarubatse ameze na neza ejo ndaherutse no mu Rwanda mbwira ukuntu rero mbwira ukuntu uyu mukobwa nk'uyu nguyu Sasha yabuze umugabo bitewe n'uko mwabonaga amavideo abahungu bose bakunze nabo nabo ibintu byarabakindiye bitewe n'uko batumura ibintu ndashaka yari tujya showbiz tukajya tujya ku Rwanda ikintu bita ngo urumogi inzoga n'amatabi n'uburozi kwicana abantu ugasanga bari kugenda bakaraba amaraso y'abagenzi babo kuko benshi babivuze ntago ari njyendi kubivuga ibi ngibi njyenyine ntimuze kubimpora urumva iki kintu muhire ibi bintu naje mbivuga barambwira ngo ngere gushaka hit ku bantu hit ngo ushakaho ni iyi we baraza kunsaba ndi muri studio yanjye mana njye ndi boss wo kaza mbwira ngo ndikwe ngo ndagusaba aka kanya umukobwa n'abandi bakobwa bagenzi bose bagiye kuza za Dubai fata kuri ari na hereho sugeze kuri ngo nawe bose ntago bari hanze bari kurwaza ngo ibihugu byose bagenda bahura n'abaniga kandi bafite abana bafite n'imiryango ibaze n'abana bakura babyukana baza babyaye nibakura bizagenda bite ibaze kubona Sasha ari kwandika kuri nuza niba ari fake account niba ari account ari kuvuga ngo mwihangane no video yanjye muri ifite yose ngo ayisibe ngo irani fake account namaze gutahura makuru fake account na gari ya nyaye gusa ibaze niba nta kintu arabivugaho kugira kano kanya mana ngiye ka ngwiza ukuri ngiye ngiye suko ari abantu babo bagiye babikoze babishaka mwana ira video ikigaragara cyo zira video za bari abantu bari kuzifata babishaka kwera ko bamaze kubona ko isoko igibunuza ejo ntago mbisha umuntu wari wagiye kwa godifata akajya kuvuga ngo Snapchat ni wabera uburaya umeze kuri yakuntu ngo na potipo aho umuntu akugangara ku nyamukano ukabyemera ngiye urabizi yego oh shit umuntu akakuri nyamukano ukabyaga kujya guha amafaranga ubutunze ibyo ngibyo yiterwa depression abantu bari muri showbiz icyo gihe bahuye nabo kandi abantu bari bateye
ntibaze karangwa ryo kuvuga ngo ngo turabivamo uyu makacuvuga ngo araza kwivamo vamo ugene nago tugukeneye uracyaririmba ibaze ko ingusa sha gena kwa nyina indirimbo nabadane nanone kuri mabira munanira kandi yarabonye pa play kubanya ko amaradio ndi kukubwira ntushaka kugira ngo utabizi niyo urabizi afitanye korabo n'indirimbo na Dani nanone sha kete urabizi aririmba nabi yari mwiza sha ariko nyine bavuga ngo imirire imbere ngo ni mibi koko ngo najwa afite abantu bakajya birebera imiterere ye gusa bagatubirwa mu bitaramo bagiye kwirebera imiterere ye gusa ibyo ngibyo ubwo bwiza bw'uwo mukobwa mu kirango baravuga ngo ubwiza bw'umukobwa ntabwo bumuza kuruha urumva niba buri mwiza kaje ntabwo byakubuza kuruha mana yego ntabwo byakubuza kuruha ntabwo byakoraho witonde uvuke ikintu muhire ngiye mfite agahinda kanjye nagiye mbona ibintu birandenga ntafite ubusobanuro ubu usanga ingana z'imisiki zandi hano muhire zubakiye ku bintu bya danje urumva ugasanga hari ingana zikora imyenda ugasanga hari inganda zikora amamodoka hari inganda zicuruza amasocks za danje zikora ibyantu byaho mu Rwanda nka na Rwanda ruhanga mureke baryane rero kuko abantu bagezeho bwa mbere babayeho nk'abari kwibere nibarabaturumba rero baje kwidarapa ngo murabantu beza reka sabe bamukegete reka abantu babakegete bayemere n'abakegete reka babakegete man wagiye kubona ubona ngiye nagiye kubona mbona man umuntu ita discreme nyuma yo kwakira umuntu ita ikuni ndari iki gipeti cyaje kikavuga amagambo ameze nk'ari akiri gutuka yago kandi aramuhaye ikiganiro man ibaze ko yamuhaye ikiganiro amuhaye ikiganiro ngo azase byo umuntu ita yago man discreme yatinyutse ubwaza kuri kamera aravuga ngo urumva man yago yaramfashije mu gihe nari mukeneye mfite ubukene bwa danje ariko inyitura mara wayibonye yaragiye amwereka yuko ibyo byose byari bya kera amushyiraho umuntu uzaza amubwira amagambo nk'ari ku buryo uza ku magambo mani nge nafite ubusobanuro bwayo kuko niba uri mu gihugu ugomba kubona amateka yacyo sibyo se u Rwanda amateka yarwo n'umuco warwo ni ibintu byubahwa cyane nanjye ndabyubaha ariko asanga urwego rwa ribe ruje mu ibi bintu ruza rufata umuntu ufata umuntu urya kumukinga ariko ubwo wakoze ibigize icyaha cyangwa nkubwire namurangira na munyaro rwose yavuze ati ibi bintu twe byatangiye tubona ari showbiz bivuga ngo ni showbiz atari ko byatangiye kuba ikibazo hashemo ibindi bintu bitari byiza ngereka mbibabwire neza ntago ari showbiz aya ni amaraso mani ndakubwira kangubwira akantu ngiye mu muhanda tujye dukoresha slang dukoresha turavuga ngo urumva game icyose ngo industry bisaba kugira ngo ujye muri industry bisaba kubuza umukino urumva kandi umukino ni amaraso bro niyo mpamvu nkubwira ngiye mpamvu njanga nkicara nga nkubwira ibintu ugiye ngumba nasaza kugira ngo uze mu mukino uze gukina umukino urumva mani uze muri industry y'umuziki ubuze ugomba kubuza umukino wa nyawe urimo urakina mani ije mu muziki ubuze umukino uje gukina kandi umukino kugira ukina ugomba gukaraba amaraso nk'abandi njye nzavuga umuntu uhagurutse nk'akajya kugitangaza ku itangazamakuru akagenda akavuga ukuntu mama ngo w'umuntu bita ngo amarone mama w'umuntu bita amarone mani mama amarone uramuzi wapi yaragiye avuga ukuntu mama amarone ngo ari umuntu uragurira abahanzi si ibintu birakwiriye koko ceceka si showbiz bari kuvuga ngaha bari kutumugaza bakagenda bakaridekarara ngo ni showbiz ejo bundi bari showbiz usikati ntabwo wamunigiye ejo bundi hari mu gitaramo cya bajepoli nako cyabona se cyaba rodaman burudoge ntabwo wamuteye ku munigo uri kunyishuza n'abari abantu ngewe nakubwiye kugeza uwo mukino ahangaha gusa kujya ukaraba amaraso mujye muzana imikino mujyana ahandi hantu ngewe nababwiye ngo mbere kumenyera mba mfite turunovisi yanjye nzabanza nkwereka ukuntu abantu bashitana iyo mikino iri kuzana muhire ceceka mani birarengereye ejo bundi ntabwo nakubwiye ngo hari umuntu ahangaha utajya uvuga ngo ni umwamikazi w'ifatima ngo muri ribu ngo afite ukuntu ngo abiganiraho ngo bigatundikana uwitwa sabe ntabwo byarangiye bari kuganira ukuntu amakuru ukura ku muhanda ari kumbwira ukuntu urumva biri kuvugwa ntimuze kundenganya we nawe umuntu uta ngo dije buriyade bagabane ibyo ntabwo ubizi ntibyavuzwe rwose nanjye ngeze kubyumva yego ngo baragabana amafaranga ahereza abantu ngo ajye gufasha impano zaba abana baranga ngo bafite ngo icyo bashaka gusabwa ngo izo nijo zabo bagabana amafaranga kavukire ibi ntabwo bajyaga bivuga kuva na kera hose barabashuka scamming bwo dushobora kumburesinga kuri ya nimero yanjye 0785 99 832 nk'inywera amazi ntaribi ariko
Mwi. Wala nasete sha. Umuza kani mwaka witu seka. Tukiko meleze sha. Na agobaji anga waka vukukunu ngwari kufashe ngabana. Kana makuru njye nakuriye nsanga neza kugira ngo umuntu ashinge wanije bisaba kugira ngo afite n'umuvugizi abantu mutabizi ibyo bintu banze babwira iki kintu umuvugizi w'ije company w'ira company ya Brian rero urumva ngo byaravugwaga yuko ngo uburanga umuntu w'uvugizi wayo ngo yaro bita ngo yago birangira rero ngo waje kwindi cyane murusha amaboko ngo baramuturumbura hazamo wa muntu wacu ari nayo ntandaro tuma umuntu atakurekura imiriro atuje akurekura imiriro buri munsi kwa kazi ko naho rya buri munsi mu bintu yakaba arimo ararya akantu baje kwitsa kanyuma rero kuri Brian mpita nkubwira akantu tanazi baje kwitsa ku kintu bita ngo kuba akunda abakobwa bagenzi be naje nkubwira ukuru muri showbiz anga nicyo bita ngimbaraga za LGBTQ zifata abantu zikabashyira ku maradio runaka zikabakora ku maradio zikabashyira ku biganiro runaka ugasa ari byo bintu leta yakoye kubukirana reka dufate urugero zuri inyuma gatonya ngese ndi kunenga umuntu umwe aranga ariko abantu bazi ubwenge nk'abantu mukuri cyo bigano byanjye baba ari hanze mu Burundi mu Rwanda Tanzania ku isi hose ndashaka kujya muza kunsubiza ikintu no kucyumva neza n'ubwo kuna abantu barengana ejo nago haje umuntu anga akavuga ukuntu anguye amaraso ya pastor ngo bamusanze ngo bamusabye ngo kuzimu ngo bakagera kagana ibiganiro wose si bamufunze uwo ntago ari mu ruka arimo arya ibigori usaka kurya ibigori reka ngo basaka kantu anga ubu ngubu umuntu waje hanga agasora video arimo arikinisha hanga ku muhanda sibyo ngo barayisohoye ntago ari wayisohoye yego ye yego ye nawe yakoze nitangaza avuga ati ibi byose ntago nabigizemo uruhare ibintu byo ndikuvuga rero mujye mwitondera abantu ndete nitsa ku izina ry'umuntu bita ngo Scovia ntago uri ntanga we ntago uri ntungane uzashaka kujya menya ibintu ngiye ndikuvuga azaza njya nsange mubwira ubukuru amakuru ya nyayo nimero yanjye ni 0785 99 88 32 muze ngiye mba makuru mwa mutazi mana kwijijisha muzanini ngo muzananga ngo abantu kubabonanga imbere y'abantu ngo ni byiza muranenga mukavuga ko abantu bakoresha ibintu bazi ubwenge namwe turabizi muzi ubwenge Scovi ubwo yifashe avuga ukuntu yago ngo yakoze ikiganiro akabikorana ubwenge kandi akabikora abizi kuba yagiye hanze hari ahantu ariko ntabwo bivuze ko natwe abantu tutabizi ese ko narumva witsa ku muntu bitasabe ese ko narumva witsa ku muntu bita Brian nibaza impamvu ibyo bintu tajya bigaho hari abantu barengana iteka uhora barengana uhora barengana kandi bavuga ibintu bagiye bakorerwa bakoze ira video ya Brian wayibonye asoka muri toilette n'undi muntu se ariko n'undi mukobwa eh nayibonye nayo akabari nagara kandi hirya nakwaze kare hano mu mujyi wa Kigali nakabari kazwe kuri abanyamakuru benshi mbafite amakuru y'umbwira mbikwibwira muhire Brian yasokaye muri toilette n'umukobwa mugenzi we kandi umukobwa yamanutse arimo aramanura arimo araza ikariso y'umutuku irambaye nano ndayireba yarimo arimanura kugira ngo itagaragara ari kuyihisha video zo zatugezeho izo video muri kuzihakana nimushaka kugira icyo muzivugaho ntago bagira ikintu bazivugaho kandi abantu nk'abazo ni bavuga ibyo bintu ko babonye baza bakritikaho urumva bagaragaza nk'ari abantu babi abantu nka yego ni baza bakavuga ibyo bintu bazabiruka nk'aho buri munsi buya mu gitondo n'umugoroba babiruka nk'aho pay attention hari impamvu ndanakubwira ibyo bintu kubera ko ibintu yago yavuze ngenda aza kubyitsaho nigendera kubera ko ngiye nabuze ukuntu bisobanura mwumvisha amagambo ubitane sana bitkira bagiye bavuga birabiri ni ibintu bibaho ndabizi neza ejo bundi wabonaga Green Pierre barakubangura umutinganyi si mwari mwicanye si yaguteye vide ese kuri bikara kandi turi kumwanga mu bikwisetsa bikwisetsa mana ntibyo ariko byarabaye cyarabaye ariko yes mwabonye n'ukuntu rero amagambo ubitwa Bulldog yavuze ari kumwe na mama afisi umugore wa Jay Polly nyakwigendera mwarabyumvise ibintu navuze warabyumvise yego maniga twe tuzi kwigira abanyiranga natwe tuzi kwigira nkana turabizi twigira abantu beza story tuzi zirarenze man story tuzi kw'imihanda turabizi ushaka kugira ngo ujye gumukino ukine neza ukaraba amaraso ntabwo nshinjije nta n'ikintu mvuze ku muntu wese cyangwa ubwe cyo twe turabizi turatuje impamvu ngiye maze imyaka 12 muri game niciye muri studio yanjye ntarimo ndavuga ibi bya danje nta muntu ujye ubona indirimbo zanjye nsohora ahangaha hari impamvu man kandi urakora hari impamvu turakora hari impamvu amatevi atajya akina abantu hari impamvu abantu tujya bazo ngo avuge indirimbo ngo zikine
ibi ryo mora mvuga ryo mora za nkabwira nga mushishuke murekoza abantu babwira nga ngafite amapublisori maramaza hano hari mpamvu bazibaha urumva hari mpamvu abantu bari 10 basiga bashukwana bidafite ikintu kimwe uje kumva ngo umuntu yitabye imana bro story 2 zirarenze 10 sinavuze ngo nago muri gangster gye nari bi ntago ndi gangster gusa ariko nzaguteza click kandi uzabibona yes nakubwiye ibinyamakuru meze nk'ibisaze bamwe barabirukana ukabona bigize nk'arenda ibisanzwe mwatatse YouTube mugende mwatake YouTube man gusa kwera ko twe twari gusanga tumeze nk'aho turiwe wanagomba kwicarirwa iyi video ya Brian wabonye hari ahantu nta muntu uribuze kuba nayikritise kubera ko abanyamakuru benshi n'abangaba bakora cyakuzereka mbabwiza ukuri ikinyamakuru bita ngo 3D TV mika ibintu uri korora shanda gaswingingire muzabibona hagiye kizagera abantu bazagutamoko bizakunda muzabibona nta mpuwe mufite nta mpuwe mufite reka nkubwira akantu muhire ejo mundi nagiye kubona mbona abantu bavuza amagambo ariko ndashaka kujya nyisesengura abantu yababwire neza bataza ibyo bintu muribuka neza umuntu bita disikrema ikiganiro nasibye cyari kiri tayikuni yari yakoze murakibuka neza ibintu yari yavuzemo muribuka neza igihe uwitwa yago yagiye hanze ibintu yavuze hari avuga ku bantu barimo hanga mu Rwanda hanga ngo bavuga ngo ibintu ngo iki niki avuga ku bantu ngo binyangarwanda ngo bavuga ngo ukuru ngo usona ko akwita nabi iyo mwabibonye twarabyumvisha mwana okay yarabivuze mu kiganiro gabira hari iyo yarabisobanuye muribuka neza nanone yuko urumva hari abantu bagenda bahaga amarukirito makubira ku binyamakuru nako utazi ukuntu bigenze ariyo naje nkabwira usanga n'imbaraga zo zigenda ziza mu shop izanga utazi ukuntu zaje ziza ibyo nibyo bintu ngiye mumbaza ngo ese umwanzi wanjye ninde muri showbiz nka buri gisubizo cyabyo kubera yuko abo bantu uburyo babikoramo ntago wabisobanura ibyo bintu ntiwana bivuga ntiwana bifata n'ifoto ngo bisobanure ngo byerekane ibyo bintu gusa ariko yago yagize imana gihanze warabivuga birakunda kandi yanabivuze mu kinyarwanda gitomo nge sinabivuga nge nubaha umucurakire inzira nyarwanda umucurakire z'umuco nyarwanda byuba niyo mpamvu rero niba yago yarengere yarengere ariko mwumve neza yuko yago amakuru maze kumenya aka kanya nuko atari mu gihugu cya Uganda ubu ngubu nawe byamaze kurangira ari uwo bita amakuru namaze kumenya nuko bita ngo uyu ngubu bita ngo uyu mukire bita ngo Safari Gaba ejo ndana nakoresha n'ikiganiro urakibonye urumva company man uzukunirenze cyaze yagagera amahirwe ni imana umushe record yasoye arimo arashimira abantu ngo bigine aje abashimira ngo imibare iri kwiyongera byamucanze nawe wabibonye ibyo bintu uwitwa Safari Gaba yamaze kugera collaboration na company ya Harvard urumva yo mu Bwongereza uwitwa yagono no ngo tuvugana aka kanya agiye hehe hanze ubu ngubu ubanza ari click si utisanga ubu ngubu ubanza amaze no kugerayo ubuzo ubanza amaze no kugerayo ubu ngubu nibwo ari buze ku announcinga yuko manager baka kanya ari ri click bya nyabyo mubibone noneho uje uvuga ku izina ry'iyo cana pa right away banning yes niko bimeze ubu ngubu amaze kubona ko nawe amaze kubona ko mukino urarenze umumenyere ahita kwangiza mwe ndashaka kugira ngo tuvugane amagambo abiri ngira ibintu mvuze niba ubinenga cyangwa ubishimye kugira ngo ikiganiro cyanjye kirangize neza ntago mbinenze ubwo buvuze ibintu n'undi biba bihari kandi wo ubugaragaje no ukuri nyakorona uko ibintu yabyo ngiye muri deep nkwereka aba bantu kuno bameze kandi nabivuze na mbere hose ndio no ngenzaza nzambahereza udukeregeshwa kora ko uyu mukobwa afata ku mavuta hano kwa kwanza rekana navuga ubundi musa mavuge oya wi havuka yari tuti yawe ukora n'ubukaga gutumira uhese kintu kintu se yakoze iki nago uyu mukobwa kwa kintu se uhese fata ku mavuta bavuga yego ye ve mu kiganiro kuko ibyo biganiro ndagiye nashadibu twabonye izindi video